Yaba mukamazera rewo nira mukuru wa Nkundabanyanga Ejeni abana babo ndetse n'abuzukuru kuri uyu wa mbere bari babambye ihema mu isambu yabiherereye mu karere ka Kicukiro umurenge wa Gatenga kagari ka Nyanza ni nyuma yaho basohowe mu nzu babagamo mu murenge wa Kinyinya karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali kuko bari bamaze amezi agera kuri atandatu batishyura nyirinzu waje kwitabaza ubuyobozi bw'akagari bukaza gusohora uyu muryango batangaza ko ibi bibazo bivanze n'ubukene budasigana n'inzara umuzi wabyo imitungo yabigizwa hani n'isambu ifite ubuso bungana na hektari 162 bavuga ko isa niyabohojwe n'uwitwa Karangwa Charire afatanije n'uwitwa Mbarushimana we ngo wirukanwe n'inkiko kuko nyuma yo kubona ko iyi sambu irimo ibibazo byanafungishije bamwe yahisemo kuyihakana ikibazo akaba ari Karangwa Charire utajya unayinguka mu nkiko nk'uko mukamazera Leonire yabitangaje. Iki kibazo Perezida wa Repubulika ni nawe waje kubuduhesha yohereje Isaque umujyanama ariko byaciye no ku karere bamenyesheje na karere twabanje yo presidence badutwaye mu modoka batujyana ku karere ka Kicukiro baravuga bati akarere kagende gashaka Angelique ashaka abaturage bagende babaze niba koko ubu butaka rubwa Nkundabanyanga Jene kazaga na Angelique turaza babaza abaturage baravuga bati ubutaka nubwa Nkundabanyanga Jene kandi bwagurishijwe Nkundabanyanga dahari bugurishwa n'abakobwa be nabo bakobwa ntawe basinyiye nibo ni Karangwa Charire wababeshye ngo mukecuru arashakishwa ngo gacacira mushakisha ngo none ngo reka baha amafaranga ngo be kuzabutwarira ubuntu abo bakobwa barafunzwe birega icyaha bafunzwe amezi 10 birega icyaha barabafungura bemeza ko bagurishije na Karangwa miliyoni 6 abo bose twabage presidence yagendaga nyine yihamagara kuri RDB harimo ideni rya miliyoni 158 RDB iragenda igurisha ibyabo ngabo bya Charire n'uwo wundi bafatanije baragenda bishyura rya deni rya Equity mu mujyi kandi ubwo uko tuburana n'abaringa nta muntu tubona ejo bundi rero dusaba ko urubanza rusibwa. Iri hema icyatumye umukecuru aribamba hano ni ukubera ko hari urupapuro rw'akagari bagiye kumurega mu kagari bagenda bavuga ko atabishyura arimo 200,000 nta bwishyu afite bwo kwishyura inzu. Icyo Nkundabanyanga ni asaba arasaba yuko yahabwa ubutaka bwe akabona icyangombwa cy'ubutaka bwe ahasigaye akubaka nawe akagurishaho akubaka. Ni umukecuru w'imyaka 74 ntiyumva ntanareba buriya. Icyo dusaba Perezida wa Repubulika nk'uko yaduhesheje ubu butaka yuko agomba no kuba icyo urubanza rwasibwa inzego akatuvuganira bakabisiba bamara gusubira urwo rubanza ahasigaye. Nkundabanyanga Ejeni w'imyaka 74 y'amavuko uvuga ko yamaze imyaka 7 muri Kenya yaragiye kwivuza ibyahereweho na Karangwa akamushukira abana atangaza ko yirutse bishoboka gusa agashimira ibiro by'umukuru w'igihugu byamufashije gukuzaho umwenda Karangwa yari yarafatiyeho ingwate muri banki kuri isambu ungana na miliyoni 158 z'amafaranga y'u Rwanda nyamara we yarayiguze miliyoni 6 gusa ibyakumvikanisha gahendo yakoreye aba bana bitwa ko ngo bamugurishije ababwiye ko ari ukugira ngo barokore nyina ngo washakishwaga kubera uruhare muri Jenoside nubwo tukibikurikirana agasaba ko yakomeza gufashwa kuko uyu Karangwa kimugenza. Basohoye inzu mu nzu nari ncumbitsemo imyaka 4 ariko nyiri ubukode namuhaga yanyatse nabumuhaga ariko none umutungo wanjye aho ushiriye nagendaga ngurisha utwo nari mfite ku ruhande rwose uyu ahantu nyine ko ari mu kibazo hararangiye hamaje kurangira nabuze icyo mwishyura ubwo nari maje kumugira amezi aya ane kandi wabyaje kugenda gute ubuyobozi ntabwo wabwiye ubuyobozi se ngo babwire ikibazo ufite singandi kukibabwira ubwo noneho umugabo arareba ati uyu mukecuru ntabwo nakongeye kugira ngo abe mu isambu ya muntu uza mu nzu yanjye reka nzi musezerere ati mukecuru ngo heperevi y'ukwezi hanyuma uzareba aho ujya gucumbika inzu yanjye ndashaka kuyisana yamazemo igihe kirekire ndashaka kujya mu gikari kandi sayisana uyirimo anyandikira inyandiko arayima yandikira umudugudu yandikira akagari yandikira intuza byose irabyandikiye urumva ko nyamaganye rero nacyo nakoze ni iki naje mu isambu yanjye
isambu yanyiburanye imyaka yino bakarindwe usanzwe ihingamo ndetse ni wemo ni nge wihingamo yihingamo aho ntayihinzemo nicyo gihe nari nagiye kwivuza mu myaka 7 karangwa aza kwigwatiriza muri za banke ntahari ntabizi kandi avuga ko yayiguze na gacaca kayigura na cyamunara mu mpapuro mpimbano za karangwa sharire na mbarushimana bafatanyije kugeza kuri isaha nicyo uri kwifuza noneho nicyo uri gusaba ubuyobozi ndi kwifuza ubuyobozi tubaranye hinshi zigeze ku 9 mburana nabo mbatsinda bamara namara kujya guteza igihe gihe kugeza kazishimpuruza akaza kigobeka akaza akajya kujurira rebujurije butatu bukarangiza umwaka nta kirego atanze ni ngiyewe ndareba ndamara kubona mbabaye hajya gusaba igihe nzajya kuburanira najya no kubona nkabara nubamburane nawe ndabonana n'imiyaga none ndasaba kurenganirwa mu byanjye ntawe niciye kandi munatonze gatuki none ndashaka ngo ndenganurwe kandi mpabwe umutekano yuko karangwa yanteje umwuka mubi kandi akambuza umutekano mu mutima wanjye no mu banjye kugeza ubu ngubana n'abantu bangaye mukecuru ubana n'abana batatu na nyina wa kane nesa w'abana nawe utakunda kuhaba kubera yaba ari ku kazi ubu bose mwazanye abana barahari umwe nguyu nagasaza ke nakandi bahetse dura mukobwa waruvuze ku kintu cy'umutekano umutekano ambuze umutekano aho ndi gucumbika hose ajya kuvuga yuko bari ndi gushakishwa n'inzego yuko munateretse gacaca akajya ngo nazi ngo nahinduye amazina ibyo byose nari mutsindiye byose mwarabiburanye byose kuri biburanye kuri ribo hano hari papuro ya mutsindiye ahubwo ni wanjyanye kuri ribo bamuciye miliyoni no kuri ribo yanjyanye inshuro nyinshi sinshuro imwe sinshuro nyinshi ribo kurya yagize ivuditse mu kecuru tubona karangwa kumereye nabi tukwereka kujya kwishinganisha niba bagikuhanyereka kuri polisi yahigaririye Kigali bampa impapuro cyukuri ngo ntadufite hanga zimaje no kugira zishira gihe nikirekire cyane ndirwa ndafotoza muri n'umvuga yo gufotoza niza bazi nyinshi zibitse mwabo ubu nta mupolisi wari muri libu tanze nta numwe ubitwa gakwavu uwitwa ntuza gasana gasana yagiye uwitwa Jose abasaba kuri babo gasana uriya gushaka aba bose niko banzi niko bazi naha hantu ko hameze ubona ari ihema mvi kibazo cyawe kitarangira ikibazo cyawe kitarangira nitwa karangwa sharire witambikamo ajya kujurira imanza ngo zitarangizwe nabandikeka babyihishe inyuma nabandikeka ko babyihishe inyuma niba byihishe inyuma yende bagendera muri karangwa ubwo afite abafasha nyine ndatsinda se kandi ko atajya urukiko nkiko ntizikimwemera saramuhakaniye ko ubu butaka butamureba kugeza ubu wari wavuze urwego rwa presidence ni iki rwagufashije rwamfashije kuvanamo riri radeni ry'ijana na 50 miliyoni ijana na 50 n'umunani niba babifashijemo no kukuzana mu butaka no kuzana mu butaka basanga imwe iryo deni niho bavanyeho iryo deni noneho kugira ngo mburane nsinde mpabwe ibyanjye karangwa niho urayitambikamo akambuza ko nakoresha kurusha inkuruza nta tumunyiteza pe none se waba waburanye ugatsinda umuntu akajya kuri kujya guteza kacimuruza wayiteza ute ariko ruri irahari hariya nyiriye yeye yiburije birumvikana perezida wenda na presidence hari uburyo bagufashijemo ariko nanone uracyakeneye ubufasha bwabo nicyo bababwira icyo nababwira nukumfasha bakampa isambu yanjye kandi nkaba mbasaba umutekano hejuru akarangwa sharire ushaka isambu yawe uyihingamo mukecuru ni nge nyihingamo none barayiguha gute barayimpa gute nta cyangombwa afite ubuse nayigurisha ubuse nakubakamo nazamo nkafata ibyumba ibyanda nkabumba namara kumva nkubaka akazu nkagaturamo kandi afite icyangombwa karangwa na bashimana biyandikishije ubwabo ubu nta mupolisi wari muri libu tanze karangwa sharire twagerageje kuvugana kuri telefone avuga ko uyu nkunda banyangeje na tamuzi ndetse n'iyo samba tayizi hanyuma ikibazo mufitanye kijyanye n'iriya sambu giteye gute ikibazo ariko yakubwiye ko ari ikibazo dufitanye rihera ku cyo yakubwiye dufitanye noneho umbaze icyo gihe naba nkiziho nimba ari cyo nkiziho ni iki iyo sambu nicyo duheraho ndakumva yego mutunzi icyangombwa cyayo gute nkande
cyabagezeho gute akarere ka Kicukiro Nyanza abaganga yego none se reka none se inyuma gatoya Ndabanyanga uvuga n'uwuhe nuwo wowe witiriye nyirankunda banyanga yego karangwa ngaho mbwira ino sambu ya nkunda banyanga ije navuga mutunze irahari cyangwa ntayo nibi hari yabagezeho gute basambu iyo umuntu uvuga mfite nkunda banyanga Eugene ufitiye nyirankunda banyanga se nibura Mugisha Emmanuel ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge wa Gatenga yabwiye itangazamakuru ko uyu muryango ugiye kubanza gutuzwa mu gihe ikibazo cyabo kitarakemuka. Nk'ubuyobozi dufashe umwanzuro wo kumushakira wo kuba kukagaragaza ko nta bushobozi afite mu gihe agitegereje kurwo rubanza rwe rurangira akasubirana ibintu bye. Uyu muryango uvuga ko ibiro by'umukuru w'igihugu byabahesheje isambu ariko gutunga icyangombwa cy'isambu byabaye ingora abahizi ngo kuko Karangwa Sharire yimanye iki cyangombwa ibituma bibaza imbaraga afite uko zingana bikabayobera ku buryo bamara imyaka igera kuri 7 baburana n'uwo batazi batajya banahura bikabayobera bagatangaza ko bibafiteho ingaruka zikomeye kuko kugeza ubu nk'isambu yonyine bafite yakabagobotse kuri ubu yagize ingaruka ku bana muri uyu muryango batari kujya ku mashuri bitewe n'uko n'ubuzima mu rugo butifashe neza ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV I Kigali.